mbana n'umusore twa Gerard. Umesi ishize aramamagaye mbwa ndadafite aho kuba. Ku musore yabonaga amwirukanye. Ndamufasha. Nabaye iwabo mu gihe nigaga mu ntara. Mu by'ukuri. Nari meze umwana mu. Ibintu nkoreye nzabikwishyura inshuro ijana. Kandi aho njye nawe tuzahurira. Ndashaka kuvuga ko nta byatsi bizahabwa. Nari ndambi ubusambanyi bwawe. Nari ndambi ubusinzi bwawe. Urumva uzi ko iwanjye wari warahinduye lodge. Nuko rero umenye ko wikuruye shitani wawe. Umva ngo urasenga. Sinzi amasengesho uzafata kugira ngo ririya dayimoni rive mu nzu iwawe. Calm down. Ugiye guhura n'ibibazo byinshi byiganjemo ibigeragezo mu rugo iwawe. Nanjye hari ibyo ngiye kugusaba. Sinshaka kubura umusakuriza n'uburi murasenga. Kuko nanjye unyuma iwacu sinigeze nkubangamira. Uri wo kwizera se Mayo? Nongere mwekekera ati mwami mushyize mu biganza byawe mu izina rya Yesu mwami.